Turakomeje rero, tugiye kureba imikoreshereze y'iyi levier de vitesse cyangwa se kano ka gear stick. Iyi ngiyi kugira ngo uyikoreshe rero, iteka ugomba kumenya niba koko embrayage wayikandagiye neza ikagera kuri tapis, kugira ngo nujya guhindura ya mihinduro yawe ya vitesse itaza kwangiza boîte ya vitesse, cyangwa se iyo bita boîte de vitesse mu Gifaransa, cyangwa se iyo bita gearbox. Hanyuma rero iyi vitesse igira, iyi tugiye gukoresha ni vitesse ya manuel, ikaba ifite vitesse eshanu, harimo n'iyo gusubira inyuma ya R. Nk'uko uri kubibona kuri indication, hariho vitesse zigiye zitandukanye, hariho ahanditse rimwe, kabiri, gatatu, kane na gatanu. Zigenda zikoreshwa mu bihe bitandukanye, bivuze ngo ntabwo zikoresherezwa rimwe, zikoreshwa mu gihe runaka, bityo zigiye zitandukanye. Rero kugira ngo rero ugende uzijyamo, cyangwa se kugira ngo ugende uva muri vitesse imwe ujya mu yindi, hari itegeko ukurikiza. Itegeko rya mbere ukurikiza ni ukubanza ukandagira embrayage ikagera hasi, ukareba vitesse yawe utuntu twanditseho, niba ari rimwe, niba ari ukujya muri rimwe, bakwereka ahantu iherereye. Ni ukuvuga ngo ufata ikiganza cyawe gutya nyifashe, ukiyerekezaho gutya nta mbaraga nyinshi ushyizemo, ugashyira muri ya vitesse yawe ya mbere. Ariko mbere yo gukora ibi ngibi ushobora kubanza ukareba niba nta vitesse irimo. Kumenya niba nta vitesse irimo, yo iri muri point mort cyangwa se nta vitesse irimo, ushobora kujyana kano kantu hano hirya kakahajya, na hano hino, na hariya iburyo kakahajya, nta na hamwe gafashwe. Iyo katagenda gutya, umenya yuko itari muri point mort. Bo twakomeje, twari turi kuvuga ukuntu bashyiramo vitesse ya mbere. Kugira ngo ushyiremo vitesse ya mbere, uzana kano kantu kakegereza hano, ugashyiramo gutya, kumva ko igiyemo, ku buryo niyo wanyeganyeza wumva ko idashobora kujya hahandi hirya. Ushyira muri kabiri nanone, uraza ukegeza ibumoso gutya, usa nk'uwegezaho, ugamanura gutya, ukageza hano, ukumva ko naho igiyemo. Noneho gushyira muri gatatu, urambika ikiganza hejuru gutya, ugashyira muri point mort, ukaza ukigiza imbere gutya, ukumva ko hagiyemo vitesse ya gatatu. Iya kane nayo, ufata hano mo hagati, nta hantu wimukiye cyangwa tugiye kurana cyangwa se ugiye hino, ukamanura, ugashyiramo vitesse ya kane gutya, ukumva ko igiyemo. Vitesse ya gatanu nayo ukuntu bigenda, noneho ushyira muri point mort, ukigeza hirya gutya, ukabona ko nyine wagiye hirya, ugashyiramo vitesse ya gatanu gutya. Noneho vitesse yo gusubira inyuma nayo ushyira muri point mort gutya, ukamenya ko nta vitesse irimo, ukajyana hirya gutya, ugashyiramo vitesse yo gusubira inyuma. Iyo tugiye guhagarara umwanya munini, mu gihe wenda tugiye nko gusiga imodoka ahantu runaka, mu gihe tuzi ko tugiye guhagarara umwanya munini, ni wenda tuvuge niba harimo vitesse ya mbere, ugomba kuyishyira muri point mort kugira ngo umenye neza ko nta vitesse yaba irimo. Kandi byose ukabikora ukandagiye embrayage iri kuri tapis, kugira ngo nuza kuza kurekura embrayage wenda wibeshye hakirimo vitesse, imodoka itaza kuza kuzima bitunguranye, bityo bikaba byayangiza.